abantu bari buhungire kubona Haruna Niyonzima muri jezi ya Rayon Sports abamwonje giye nibake bamwe bari bari mu cyaro abandi batari bataragira kuri stade e Haruna biraswa ibintu bikomeye iyo ni impamvu ya kabiri yego impamvu ya gatatu yego gatari muzeye niyo bigeze kuba ngo abareyo ni ntingingwa abareyo duhora dufite abantu benshi muri stade kwego twa APR yatwaye igikombe dusigaye dukira imikino twita kidafite akamaro ariko n'ubundi stade yaruzura gatukaje mu ntara bakaduherekeza urukundo mufitiye Rayon Sports rudashira ni impamvu ya gatatu ni mukanya saa 9 n'igice icyo nabwira abareyo nuko nkumbuye amashyi yabo baririmba ngo gorira gorira Ruben Ngabo ndeba mu maso ibi bibazo mbikubaze nuko abanyarwanda babimba ni wigira umuvugizi ngiye kukubaza ibibazo tugeze mu bibazo abareyo bibaza udufashe udusubize mbifitiye ibisubizo tubijyanirane abareyo baraterura bakavuga bati Jean Fidèle atwiciye ikipe bakavuga bati n'abanyamakuru rugaju nawe uri mu bantu bicareyo batutwiciye ikipe najya ngo ngutegure wumve ko mfite impamvu zo kukubaza icyo kibazo kuko njye na Jean Fidèle bavuga ko twishereye ikibazo cya mbere aho tugejeje twicareyo bavuga ko nta mwataka twari twayigurira nk'umuvugizi Rayon Sports ibijyanye no kugura uhereye ku mwataka n'indi myanya bihagaze bite ibijyanye no kuzana umutoza n'abungiriza be bihagaze bite shyira umucyo kuri ibyo bintu okay murakoze icya mbere Rayon Sports imaze kugura abakinnyi tutashyizemo abakinnyi bato yazamuye abo yaguze ivanye mu yandi McLeod na abakinnyi 9 Rayon Sports imaze gusinyisha abakinnyi 9 muri isama ku buryo muramutse mwica Bruce Melody niyo bigeze kuvuga ngo yica umuziki aravuga ati ubu buryo ndimo mwicamo ndabikomeza rwose niba ari ukubicareyo niba ari uku murimo mwicareyo wowe na Jean Fidèle ukomerezaho eh Rayon Sports ku isoko imaze kugura abakinnyi 9 bivuga ko iyo mu ekipe yitwaye neza kurusha ayandi ku isoko kubera ko n'amazina kandi abakinnyi 9 abakinnyi 9 bagwasubiremo mu mazina tubagendemo kubera ko aba rero ntabwo reka twarasigaye amasezerano kuko bumva radio buri munsi hari abantu batazi uko byagenze Rayon Sports yasinyishije Richard Ndayishimiye mediateur w'umurundi wavuye muri Muhazi United Rayon Sports yasinyishije Abdul Rahman Rukundo Paplay umediateur w'umurundi twakuye muri Amagaju Football Club twaguze umunyezamu witwa Patient Bikuriyo ni umunyezamu w'ikipe y'igihugu y'u Burundi wabaye meilleur gardien i Burundi mu 2023 aza kuza mu Magaju uwo nawe twamwongiyemo Fitina Omba Bebe Ombelenga ayo ni umukinnyi mushya wa Rayon Sports nimero kabiri w'ikipe y'igihugu twamuvanye muri APR FC twaguze Omar Nying uyu ni umukinnyi twavanye mu ikipe yitwa AS Sportif de Pikine yo mu gihugu cya Senegal uyu nguyu yari umudefanseri wa mbere muri Senegal akaba akeneye ekipe cyane yaho ekipe ya sezo uyu nguyu twamaze kumuhindurira amazina kuko Omar hari ukuntu wongeraho iyi mbere ugakuraho o bikaba imari noneho nyingi ukabisoma mu giswahili bikaba imari nyinshi imari nyingi imari nyingi Uno wa gatanu twasinyishije Niyonzima Olivier Sef kumukorera introduction wa gukora amakosa kuri umukinnyi abareyo bazi abanyarwanda bazi twamuvanye muri Kiyovu Sport Haruna Niyonzima Fadhili Hakizimana Baba Mzazi fundi wa kandanda akaba Fabregas wa Rwanda uyu nguyu ako gasubirajwi ni umunyamakuru w'umunya Tanzania wagakoze ngo ni fundi wa kandanda Fabregas wa Rwanda urumva bamugiyemo tumuvanye muri Al Town yo ni ikipe yo mu gihugu cya Libya twongiyemo Elenga Junior Prince Kanga batwamuvanye muri Vita Club ni umukinnyi ukina ku ruhande asatira ushobora gukina nka rutahizamu nimero 9 cyangwa se 11 uko twabyitaga kera twanongiyemo Fiston Ishimwe twavanye mu ikipe ya AS Kigali muri statistike zitagira uko zingana oh, Imana Emmanuel hariya shima Imana Emmanuel wamuvuze abo bakinnyi bavuye muri Gorilla turacyitondera kubatangaza umvise n'abapolisi bidusaba kwitondera ariko ni umukinnyi nawe uri muri camp ya ekipe yacu ku buryo dushatse twavuga icu Kabange ni umukinnyi mwiza kuri kabiri ndetse no kuri gatanu muri Ajax ni umukinnyi w'umuhanga ku mipira y'imiterekano uburyo turyitwayeho ni ibintu byose ikibazo ubundi ngabambwiye abo baguze ndacyabajije abataraza ubwo nari nkivuga ni uburyo murimo mwica ikipe mukomereza Rayon Sports iraza na rutahizamu ikintu bita Rayon Sports Day ni event igicuruzwa mwe muri producer Rayon kugira ngo icuruzwe birasaba ko twongera mu izina rimwe cyangwa abiri n'abakinnyi babiri batatu dushobora kongeramo ariko hari n'izina rigomba gukanga bakeba
izi ngagi zikatitira intare nge bagenzi babo mu ishyamba bari muri Tanzania ubwoba bukabica murazana kurazana rutayizamu uremereye Ruben Ngabo nagiye mu mibare mu makuru nagiye nshakisha ndavuga ngo reyo ishwa kuzaba ari bwo ikoze club record mu kugura ndavuga ni ishwa kugura umwate ko ibihumbi 40 by'amadolari ishwa ka miliyoni 50 iyo range irashoboka yuko mwasinyisha umwataka uhenze kurusha abantu bakinnyi bose mwigeze mugura kuko mugiye gusinyisha amenshi ni keva miliyoni 40 ashobora kurenza amafaranga abafana ba Rayon Sport bari muri campaign yo kwigurira umukinnyi wabo muhire Kevin kandi barimo baritwara neza reka manze bahe updates bageze kuri 33,333 urumva kuri hafi aho ni turi kure iyo kuba twasinyisha umukinnyi wacu abantu haje igihuha waraja muri police n'abanyamakuru bakizanye ndabazi ariko reka tubyihorere cyari abanyamakuru amambere babanje gutangaza muri Rayon Sport ntiyemerewe kugura byabagoye gusoma inkuru bari banditse ahantu iri mu rurimi ubwo the new times yanditse inkuru ivuga ku cyama kipe yo mu Rwanda ajya agongwa na FIFA bakabahana n'ibiki bashyira ifoto ya Jean Fidèle kuri na kabuye bavuga ati n'ikimenyimenyi mu 2023 Rayon Sport barayihari abo banyamakuru basoma iyo nkuru ntibashobora ku understanding ibyo bavugaga muri iyo nkuru bahita ba breaking ngo wanango bira ko yitwa Rekirense niyo urashishije rwose anyway ubwo bemwe se twikomere ubwo ndimo ndavuga ni muhire Kevin umukinnyi uzakina Rayon Sport rwose imyiteguro yo kumusinyisha no kumutangaza tuyigeze kuri kuko amafaranga abafana turabashimira uburyo barimo babikora ariko aracyabura ngiremo special team hari abantu babagwiza tunga baba boss begereye ubuyobozi bwa Rayon Sport cyane baba hafi ndibo biyemeje kwigurira rutayizamu ibintu mwagiye mubivugaho inama yarabaye n'ibyemejwe murabizi Rayon Sport iraza kubomora uyu mujyi wa Kigali izane rutayizamu hatari coach arahagera ryari ngabo kwitari kuwa kabiri turi kuwa kangahe kuwa gatandatu kuwa gatandatu kuwa kabiri azakoresha imyitozo nzakubaze kuwa kabiri coach azabahari umutoza azakoresha imyitozo turi kuri radio Rwanda turi kuri radio Rwanda ndi bukivugeho okay none tubwire ni umunyamahanga cyangwa n'umunyarwanda byibura aho ntago wabiyoberwa uko biri kose umutoza uzatoza ari Rayon Sport n'umunyamahanga umuzungu umuzungu ukomeje kurenza aho ngaho bigende utwemereye ko mataka zaboneka utwemereye ko umutoza ari we yahageze kwa kabiri uyu bwa zaza kuwa mbere kuko kwa kabiri za kurusha imitozo Rayon Sport Day igicuruzwa mucuruza haba mwaramaze kubona ikipe muzakina iyo match mfite imikino itandatu ya gicuti ngomba gukina mbere ya Rayon Sport Day ubwo nayo tuyibariyemo ubwo mbere ya champion reka tuvuge mbere ya champion ni match eshatu za gicuti tuzakina mbere ya champion sibyo harimo nk'iyi tugiye gukina na Gorilla hanyuma nko kuwa gatatu ejo bundi turakina match reka nabibabwira abanyarwanda ubwo ngo ndaba breaking iri nkuranga kuwa gatatu turakina n'amagaji butari kwinjira n'ubuntu ibutari kwinjira n'ubuntu dufite umufatanya bikorwa RNIT Terambere Fund we yaravuze ati njye ndashaka gutanga ubutumwa bwanjye mu byo nkora mureke abantu binjire ku buntu ahubwo mwimufate amafaranga Rayon Sport twe match twarayirangije hari izindi match tuzakorera mu ntara mu bafatanya bikorwa bacu batandukanye turi mu turizize imyaka icumi tumaze dukorana n'uruganda rwa Skol ibyo byose iraza gubumbirwa hamwe muri iyo mikino ya gicuti waruvuze uti twamaze kubona ikipe ekipe yarabonetse icyo turimo dukora ni system yo kuyilaunchinga turimo turakora systematically niba duteguye uyu mukino niba dutegura uriya tugomba gukora uburyo buri systematic bwo kubitangaza ariko amateka yarabaye itariki eshatu z'ukwezi kwa munani stade irayitangaza mu ntangiriro z'iki cyumweru ni ikipe iri kuri calibre yo kuba yatubarebareba ni imwe mu makipe meza kurusha andi muri Afurika muri Afurika niyo mu karere oya nta kintu ndenzaho kuri ibyo ngibyo niyo mu ikipe namwe nimwumva izina ryayo tuzavuga ati Rayon Sport ukoze akantu uduhaye ishuri mu mujyi wa Kigali fata ku mbavu Gorilla maze iminsi mwitegura uyu munsi baragaragaza ubukaka n'umujongo imbere ya Rayon Sport nuba bareba baracyabarakare ko mwabatesheje igikombe hariya cyari cyari na kangahe ngabo 2023 batsinze ibitego bitatu biruka cyane umutoza ari ingingo set fois-ci uyu munsi abakunzi ba Gorilla bitega iki muri match ya none uyu munsi nkuko nazo mbibabwira nyine Gorilla FC dukumbiye amashyi ya Rayon Sport
bibiri na makumyabiri na gatatu twabatsinze match iri Kapitali bagombaga kubona inota rimwe bagahita baba ba mbere bikaba n'amahirwe yo gutwara igikombe byaje kurangira tubatsinze ibitego bitatu kuri kimwe nibagirwe ko nanone iyi sezi irangiye banze kunyurwa bakavuga ati ariko ka gakipe katubujije igikombe reka tugapresentireho abakinnyi ngabo bose yari yaratangaje yarabatangaje icyo gihe ariko iyo match ya gicuti twakinnye tukanganya 0-0 iyo match byarangiye yirukanye abantu nk'abayifunga ifaso yirukana bande na bande mbese gorilla yabaye nightmare kuri Rayon Sports kubera ko buri gihe twakinnye na Rayon Sports ntihabura umukinnyi ubigenderamo uyu munsi buragosora muri abi 10 yarushora kugira muri abo nk'abi 10 rero barabakinnyi nako barabasaza hari umuntu rwose ushobora kubigenderamo urumva uhita uturebera ibiciro n'amasaha mbere yuko abakinnyi bawe babigenderamo natwe turitegura kugenda match urabera he sanga ati ibiciro bimeze gute kwinjira ni code ni gute asan sana match iri kube irabera kuri stade ya Kigali I Nyamirambo yitiriwe Pele iraba saa 9 n'igice okay abantu babyumve neza saa 9 n'igice hanyuma kwinjira na amafaranga ibihumbi bitatu ahadatwikiriye ibihumbi bitanu ahatwikiriye ibihumbi 10 muri VIP ibihumbi 20 muri VIP ukaninjiza imodoka hanyuma uburyo bwo kugura tike urakanda kanyenyeri 7 urwego na kanyenyeri 72 urwego ugakurikiza amabwiriza aho ngaho tubonamo uburyo bwo kugura iyo tike na kanyenyeri ka Rayon Sports abantu baze kukamenya abakinnyi bano ba Omborenga na ba Haruna bano basinyishijwe na ba Paplay barakina ijana ku ijana turababona bwa mbere uraza kubona tentire z'uwitwa Prince Elanga Kanga Junior yamaze kuyivugurura tentire sacyane nabana maze kwishyira ku mutego ejo namunyujije muri salon de coiffure namwemereye ko nzamukoreshereza imisatsi kugera tashye oya tentire ye igomba kugivugururwa buri cyumwe. Rayon Sports igomba kufite mu cyo bintu. Fire kun fire. Ubwo tuhure ku isaha isa 9 kuri Kigali Press Stadium I Nyamirambo. Saa 9 tuhahuriye. Saa 9 tuhahuriye dusesengura na cyane. Saa 9 gice kiko.